ibihe byiza kuri umuntu uko subscribe kuri Comedy TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesus Kristo wampanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ahangandi mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muhazi ahangaga magaze ni ku kibuga cy'umupira w'amaguru ndanimo nditemberera mbona abana barimo barakina ku kibuga cy'umupira w'amaguru ndavuga nti nka Jesus Kristo wampanga icyogere mu nkuba sinagenda ntagize gute ntahasuye cyangwa se wenda ngo ngire nereka abanyarwanda bamwe bavuga ko ngo mu Rwanda nta mupira dufite cyangwa se wenda football yaciri hasi nagira ngo mbereke wenda ko nahangaha mu karere ka Rwamagana hari abana bazi gukina umupira ndetse ndakora kuganiriza n'umwe mu batoza baho nahasanze arimo arabatoza agire nawe icyo aza kuza kutubwiraho ndagira ngo mbibutse ko ahangaha ndi muri uyu murenge ndetse no muri aka karere ariho hakomoka uwitwa Matata Joseph uyu n'umwe mu bagabo bagenda bavuga ko ngo mu karere ka Rwamagana hari idindizwa ry'iterambere ngo usanga ngo nta bibuga abana bafite nta mashuri nta masoko nta muriro nta mazi ariko ndagira ngo nze kuza kuganiriza bamwe mu bantu nasanze aha ngaha ku kibuga bagaragara ko wenda bakuzemo gatoya kugira ngo babashe kuba bambwira koko niba iryo terambere rihari cyangwa se wenda niba ridahari hari umwe mu bana bonye aha ngaha nkaba nahasanze umutoza urimo uratoza bano bana bari mu kigero cy'imyaka iri hagati y'umunani na 13 ari nabona nasanze urimo urakinira aha ngaha ndagira ngo wenda muganirize kugira ngo nawe abashe kuba yatubwira uburyo yatangiye no mwuga wo gutoza ndetse n'uburyo abona bimeze muri aka karere ka Rwamagana ndetse n'umurenge wa Muhazi musaza amakuri yawe turashima imana ngiye bayita gasuko nanye bayita marshal marshal ngusanze aha ngaha kuri iki kibuga rero yego iki kibuga umundi mukita ngo gitiye twebwe kera twadaga dukina tukagira ikibuga izina ryacyo hari nk'ikibuga twadaga twita ngo ni Wembley ahari tukayita ngo gukaba kecuru none mwe iki kibuga mukita wenda iki kibuga tujye ni cya wundi kera bari bakizaho nka spege ni ikibuga cya spege ni ko bakiza abantu benshi cyane kuko ya hano yakiniho haza mu cyane abaki benshi ba Iranzi ba Bibi ba Ngumiza Alex ni baza mu kemo cyane hano rero dufite umupira w'amaguru dufite amasantre aha ngaha santre ifite ibyiciro bine guhera ku myaka 6 kugera ku 8 ku 8 kugeza kuri 11 6 kugera ku 8 abari puse eh ni puse eh ikaya ku 8 igera kuri 10 ku 11 ikaba yose yamwe nyine ikaba ari junior y'equipe eh Light Muhazi FC muhano mutoza equipe yitwa Light Muhazi guhera kuri puse kugeza kuri junior cyangwa kugeza kuri cadet kuri junior no kuvuga ngo aba ngaho ni kicicho cy'ambere kimwe cyakora imyitozo muri iki gitondo akaba ari puse na pipi yego nagiye mbona abana benshi cyane bameze nk'aho batagiye ku ishuri bya bimeze bite uyu munsi rero ni kwa gatandatu ejo nabwo hari abayikonji nibyo turimo hano turimo turakina Yuanda 17 ya Federasiyo Ferwafa yari yateguye n'ubu ngo twasoze mu itsinda turaba kabiri dutegereje nyine hari indi tsinda rimerera kina dutegereje wende ko hari icyo bazakora tukazamukamo wende tugakina kimwe cya kabiri knockout the stage tukara ko twazamuka mu rwego rwo hejuru hari umugabo witwa Matata Joseph uwo mugabo nawe akaba akomoka hano nyine turi kuri cyo kibuga ko akomukara hepfo hariya akaba rero agenda avuga ko ngo ahangaha nta terambere rihari urikumva ugasanga ngo wenda ngo rubyiruko ruhari rudashobora kuba rwakwiteza imbere bitewe nuko batabona uko bakora sport ndetse abandi abanyeshuri bashobora kuba biga ngo bakaba baniga ahantu kure n'uburyo bwo kwivuza bukaba bugoranye cyane ndagira ngo wenda mu magambo makeya ugire na wenda ubutumwa umugenera nk'umuntu usanzwe utuye aha ngaha muri uyu murenge okay wenda ubutumwa nabagira wenda bijyanye na sport reba aka kantu karenda cyane kuburyo twagakoresha mabaro tuba tuyabura babigoye cyane rara babishyeye nyina rukuntu twegera cyangwa abantu bakorera aha ngaha tukagira uburyo umwe atanga 500 undi 1000 ariko wenda n'ubuyobozi we ntari igihe nk'ubu bateguye amarushanwa y'utugari y'amaserire niko nabivuga yenda mu zindi ndi champion zibera aha ngaha zibera aha ngaha n'ubu hari demi finale uyu munsi kabaye bita kabare irahura niyo bita karitutu birakina aha ngaha rero ku rwego rwo ku itariki enye ku munsi w'intwari nibwo tuzakina hano finale aya mashusho zibese muyahabwa nande aya shizibure rero ubona du Light Muhazi ifite komite umva imba hari perezida na vice perezida hari ukuntu biterateranya nk'abanyamuryango ubuyobozi bw'aha ngaha buremera ibikino bita imikino burabyemera ariko nabo turashaka kuba twegera ahubwo nka Light Muhazi b'abayobozi nk'uko ikipe ifite nka centre igomba kuba ifite abayobozi abayobozi ni bavuga ngo nka perezida w'ikipe akavuga ati shizibure ndazigura izo kona ndazizana igure turashaka ko n'ubuyobozi wenda bwacu bwa Muhazi bunaho ubwo butwegera ukagira iki kintu bwadufasha kugira umuriro mu bakinyi wenda utoza aha ngaha bari muri pisi uwo utoza puse na pipi eh hose ni njye n'iyo hari ni akade yabo ni wo yitoza eh nanjye mba ndimo ariko nanjye ndi umukinyi ne hejuru ukina he ukina he eh nakinye narakinye deuxième division mu ye equipe nakinye muri Etoile de l'Est 2016 nyina muri Rugende nyina muri Nyagatare ramwaka n'indi mu Magaju
ubu ngubu none waravitiye ubu ngubu nagize ikibazo cy'imvune nagize ikibazo cy'imvune nabaje kwivuza nyine cyo ndabaje gusanga n'ubone imyaka yaragufasha oya naga ari imyaka yari igihe umuntu agize ikibazo cy'imvune nyine ugasanga ariko nana ese bano baraho bakimbiza kabisa ku buryo bashobora kuba bagira ikigari bagakimbiza oya dufite impano wenda nuko wenda mwaje muri abana wenda nko muri puse nabahe bana wemera kabisa uvuga ati uyu ni umwataka ushobora kuzavamo umwe mu bantu bazatakira amavubi ibarimo cyane ubita Fabrice nubuhe muri Fabrice yanga kadere kambaye orange karaka rimo kari gukanga ndamo kari gukanga nana kabonye buryo kagenda kirukanga gatega mutuntu kuntu eh oya karimo kabisa barimo benshi atsinda bitego harimo Messi eh atsinda bitego aratsinda cyane Fabrice giro ngubwire eh aratsinda cyane buryo agenda muntu ko gusa wenda buryo kintu kibita umusose ariko afite imyaka ingahe eh afite 12 afite 12 eh Fabrice amakuru yawe ngowe ngo urakimbiza byahatari ndabona utanahagire amakuru yawe meza urakomeye bambwiye ngo ufite imyaka 18 ya niko 10 bimbwiye 12 12 wiga mu kangahe mu gatanu ariko ngo ibitego bimariramo yego nibura ku munsi watsinda nk'ibitego bingahe wakinye neza turi mu myitozo ngatsinda nka 20 none se reka tukubaze ariko urararira oya eh ubitsinda ute se nuko mfite abantu mukira passe nziza. Wewe bagucumita ninde gucumita passe nziza. Ubundi umuntu mukinana ukabora gukiraho passe nziza ninde? Ndayishimiye Joshua. Eh. Namugisha. Namugisha. Mbese iyo bafashe baro bahita bakureba. Nawe ugahita ubishyiramo warariririye. Ntabwo njye ndaririye. Fabri, ukina kuri kangahe? 10. 10 ubundi riba hehe? Iba hara imbere y'icyendo imbere nyuma y'icyendo ho gato. Nibyo ko nshaka kubwira ariko. Eh? Uzi iyo mugiye gukina ko cakubwira ngo ikinyire mugiye kwipanga nko mu kibuga arambwira utuntu akunda gukongorera arambwira ngo ugende ujye hagati y'abataka babiri b'ikipe yindi ujye mu hagati y'abataka babiri niba gutumekera boro uhita ubasiga bagukorera ikosa mbese wowe ushaka ikosa gusa oya nyine n'igitego mba nishaka ariko niko asa mba ndishaka ugahita urundamo uzi gucenga se ndabizi uragerageza oya narubwo njageza ndabizi Fabri, ngano ugenda wikomereza kugira ngo bataza kubatsinda, sibyo? Asante sana. Oya Fabrice ni sawa cyane gende. Oya ni muzima, dufite abana biza, nari nabandi ba 15. Eh nabo. Ndese bora bafite discipline ingana gute? Ah discipline yabo ni sawa. Eh uko twa hano nako tubarera nako tubarera football gusa. Eh uko mbe umwana avuye ahangaha ntago hano muvye bayamuhereje ngaze mu bibi gukimupira gusa kwitwara neza mu muhanda hagenda ku ishuri bavuye hangaha yari imirimo mu rugo ngo kujya gukora yarangiza agakora sport yarangiza imbaraga yo kugenda hana handi abagabwira ababyeyi twahura nkuko muhuye muziranye akagusuhuza respect akayiguha umuntu muto cyangwa ibintu byo kuvunana rero umva abatoza benshi bakunda kubwira abadefenseri cyane cyane akamubwira ngo noneho we nubona ngo mwatakaga gusize ngo murambike Okay chaka baro ngo nakungo ngo ntukine baro ngo kina umuntu Okay hari ibintu bya mission hari giye nk'umukinyi wenda aba yajengije equipe kari tumuzeho ko barayagize none ngewe mfite ubwo bwiye umukinyi numero 4 ufaka ko ari umwataka ahubwa turamuna nakini chaka kukina chaka kunyinura umuntu kugira ngo mubangamire nakini chaka kumukina nakindi bo hata n'ibintu byo bugome nyine oya na bugome burimo nini na bugome burimo no gukina umupira nyine nakindi bashaka wabashaka ntabwo butinyika rita kubukira washobora ko yabonika cyo icyo mubuza ngewe ntabwo chaka ajya kumwagirisa na barafite wamwegera ko afite baro iyo ajya kumwe afite baro rero ni bara bashaka nago bashaka umuntu akamukasa eh iki ikosa yakora nuko yagenda kwa kamushotora na barafite aho ngaho byo bibigaraga ka discipline bicye inyungu yawe wenda muri ibi bintu urimo urakora aha ngaha kuri ubu ngubu ni nk'iyi inyungu navuga urabona twarakinye umupira wenda nawe twashe kugira ku rwego rwo hejuru ako natwe impamvu tutagije kuri rwego rwo hejuru nuko tutabonye ba bantu batwitayeho tukiri batoya nibyo wenda navuga ariko nk'uyu mwana ufite imyaka 6 8 12 kumwitaho kuzamuka urumva ko hari ikintu azamukana iyo nyungu rero kurya nanyi numvishe ngo hari umwana wagiye muri national yagiye mu academy ka Paris Saint-Germain nkuko kari hariya karimo karwari yagiye mu academy ka PL APR ya Mutanze ejo bundi se bagenda wa mugani kucyo na utagerageje ibishoboka byose ngo ubashe kuba wa muri Catalaye taraye ikibazo rero ni ya communication ibaho kuba twebwe na bariya kuko hariya abantu bari hariya hejuru babumva ko ahanga hasi nta kintu gihari ufite umwana nk'uyu nguyu hari ukuntu bigenza burana namwe abantu mutoreza mu cyaro mujya mugira ikibazo umwana nk'uri uragenda ukagerageza ugashaka telefone nziza sibyo ukajya ufata ama highlight ye ukagiyoherereza aba coach bandi bakomeye kukurenza cyangwa nimba nawe ushaka kuzamugumana oya nawe ushaka kuzamugumana ariko buriya hari
Hari urikumva noneho unatange nubundi buryo bishoboka kuba aba wenda abifuza abana bafite tala abifuza gutoranya abana binjonjorwa urikumva bashobora kuba babonamo ndetse bakanabona uyu mu highlight. Okay, ikibazo cy'imbogamizi tugira za mbere urabona tuba turahanga mfite abana hano wenda bangaba ngaba nabana wenda wundi mara koresha abana 37 barahari none ubu ngubu urona rero kuba baza gutoreza kwitoreza kuri barimwe ni ikibazo nicyose zituba tubangamije ibikoresho umva ikoresho ni ikibazo nabwo afata bari mu kire abana 33 nabangaye ni ikibazo cyo twagira wowe numva mwadufasha yuko mwadu nk'ibyo bikoresho kone imba fite kone 10 bana bangahe kunyura muri kona umwana ushaka ko baro wayicisha muri kona akagira icyo akadribura bikagaragara kubyo nange ni mujyana hejuru hariya bazaho gatiri ku mwana we n'umutoza ariko nimba nkoreshe bari mwe mfite kona zingahe birango ya cyane umva ko cyari ikibazo kindi cyo kibazo cy'ibikoresho icyo kibazo numva wenda tubaba amazi mwaza tuvuganira bikaba ikibazo mukamuka dusubiriza tukatukaje umura rwose turabikora ibyo gibyo asante asante sawa